Holland Green Tech ni ikigo cyatangiye kuri mu Rwanda kuri 2015 gicuruza ndetse kigatanga services zijyanye n'ubuhinzi ariko ubuhinzi bugezweho. Zimwe muri serivisi tugira harimo gucuruza imirama cyane cyane y'amahybrid kuko twabonye ko ari igisubizo ku bahinzi bitewe n'ubuso dufite ndetse n'ibibazo bikunze abahinzi bakunze guhura nabyo by'uburwayi. Tugira imirama itandukanye yo guhinga hanze nkuko muri kubibona uyu murama w'inyanya witwa Gama RZF1. Tugihinga za mbuto zisanzwe mu by'ukuri kugira ngo tubone umusaruro byaratugoraga. Twabyatugoraga gute? Twafataga inyanya nk'undi muhinzi mugenzi wacu yaje tukazinyanyura kugira tugatera bisanzwe amaze gutera bisanzwe ariko ntibiduhe umusaruro. Twateraga inyanya mu gisoro hanyuma inyanya dutemo tukagemuraho izikwiriye tugasikamo mu gisoro imbuto eshatu mu gisoro kimwe. Ku bijyanye n'izo mbuto twateraga twahoraga n'imbogamizi nyinshi zitandukanye. Imbogamizi ya mbere kuzitera kuva mu mutabo zabaga zifite uburwayi. Indi mbogamizi ya kabiri umusaruro zatangaga ntabwo wari ushimishije. Twaguraga zo bahinga zigafata hasi zikabora ugasanga ari ntoya ugasanga mbese zidashashamaye nk'izi ngizi. Abakiriya dufite bakunda urunyanya rwiza nabo zirambi bazita cenceri bakazita mavere ugasanga turi gucuruza ku ngumi. Izi mbuto haciyemo nk'umwaka n'igice kuva nzimenye ariko mu kugira ngo tuzihinge tuzimazeho amezi agera mu mezi atatu niyo tuzimaranye. Tuzihawe na agoronome w'umushinga wa Holland Green Tech. Iyi mbuto ya Gama itandukanye n'imbuto twari dusanzwe duhinga cyane kuko impamvu ikigaragara cyo itanga umusaruro. Ikindi itunga urunyanya runini mu ngano. Icya gatatu ni urunyanya rushobora kuba rwahiye ariko rukaba warwikora no mu gafuka runyanya rukomeye aho washaka kujyana hose warujyana nta kibazo. Ku bijyanye n'umusaruro ku giti mu bigaragara byo imbuto ya Gama ku giti kimwe turabona ibiro 9.5 gukaba 2.10. Mu bigaragara byo bigaragara ko tugomba guhindura ubuhinzi tugahinga ubuhinzi bugezweho kugeje n'uko turi kubona ku mahugurwa twagiye duhabwa na company Holland Green Tech. Ubuhinzi turiho dukora n'uyu mushinga wa Holland Green Tech ugabanya ibishoro ku buryo bwari busanzwe twe dukora mu buryo bwa gakondo. Nk'ubu urugero nk'isaso aha duhagaze hakagombye kuba hose hasasiye. Hasasiye. Hanyuma urabona ko hagiye hasasiye iki umutabo. Umutabo niwe ugiye usasiye. Izi nzira muri kubona ni inzira umuntu yakagombye kuba ari kujya gute ari gucamo. Yacamo ajya guporoteja cyangwa se gukora mu bihingwa nko muri izi nyanya. Ni ukuvuga ngo hasasiyemo n'ahanga ugacamo hasasiye byateza ibindi bibazo ko uri kugenda uzamura ibyondo n'ibiki byose ariko umutabo niwe ugiye usasiye nyirizina. Kuri ubu ngubu inyungu tubona ku mbuto ya Gama mu gisoro hajyamo intete imwe ikabyara umubyaro umwe n'ubundi ukaba ari ukura ku buryo bwiza. Indi nyungu ya kabiri umusaruro yangemye imwe itanga urenze uwazangemye eshatu. Ku bijyanye n'uburwayi ku izo mbuto zindi wasangaga zifite uburwayi bwinshi butandukanye bwihariye zakoraga mu mumero wazo. Ariko ubu mu bigaragara byo imbuto ya Gama uko ikura itandukanye na zangemwe twabaga twakuye ahandi. N'uburwayi buzifata butandukanye n'ubwa zangemwe twabaga twakuye ahandi. Uru runyanya rwa Gama ni rwiza cyane. Abahinzi bose bagombye kujya kuri uyu mushinga ufite uyu murama kubera ko ni mwiza cyane. Natwe twarwishimiye umuntu yarucuruza nta n'ikibazo afite. Tujye mu mahanga kujya kurushaka kandi no mu Rwanda rugomba kuhaba. Icyo nishimira ni uko wazejeje. Icya mbere ni uko zitanga umusaruro. Ikindi cya kabiri ni uko wazejeje. Ntabwo akiri gushakisha isoko ngo akeza karigura. Ubwazo ziba zishimishije. Iki tuyishimira cya mbere ni amahugurwa babanje kuduha. Iki cya kabiri ni ukutuba hafi. Icya gatatu si ukutuba hafi gusa. Harimo no kudushakira abantu baduhuje n'abashoramari bagomba kudutwara umusaruro. Inyanya ya Gama ni urunyanya nk'uko nabivuze rutanga umusaruro mwinshi wihanganira ubukonje ndetse n'imvura nyinshi kuko ni igiti gifunguye gituma nimba imvura inaguye cyangwa se hakonje amazi ashobora guhita avaho byihuse cyangwa se n'urumuri rugahita rucamo ku buryo igiti kitahora kigumye gikonje kubera ko kidafite amashami menshi ngo gihoranemo cyangwa kibike ubukonje. Imbuto ya Gama ni imbuto nziza ishobora kuba igisubizo ku bahinzi.